Nyuma y'igihe kitari gito ibyabo bivugwa na benshi ku mbuga nkoranyambaga, byibazwaho na benshi, benshi babashinja uburaya, abandi gutinganya ndetse n'ibindi byagiye bibavugwaho. Kuri ubu ngubu DJ Brian na Miss Muyango bashyize akadomo ku byabo, bavuga ko batagikorana kuri ubu ngubu. Byagenze ute kugira ngo izi nshuti magara zitandukane? Nyuma y'iminsi bivugwa ko hari umwuka mubi hagati ye na Miss Muyango, bari bamaze igihe babica bigacika mu tubari twabaga twabiyambaje ngo basusurutse abadusohokeramo. DJ Brian yemeje ko atagikorana n'uyu Miss Muyango, icyakora ahamya ko nta kibazo bafitanye. Ibi DJ Brian yabigarutseho mu kiganiro The Choice Live gitambuka ku Isibo, ubwo yarabajijwe ku mubano we na Miss Muyango, cyane ko hashize iminsi bivugwa ko bagiranye ikibazo cyatumye bareka gukorana. DJ Brian yavuze ko kuba atagikorana na Miss Muyango byahoze ari icyifuzo cye cyo kwikorana. Ati uretse ko bibaye uyu munsi, kuva na mbere nahoraga nshaka gukoresha imbaraga zanjye njyenyine. Noneho ikindi, hari igihe twabonaga akazi ugasanga umwe ntabonetse, ugasanga hari ubwo biteye igihombo hagati yacu. Uyu mukobwa uzwi cyane mu bijyanye no kuvanga imiziki yavuze ko aha ariho yatangiriye igitekerezo cyo gutandukana na Miss Muyango, ahubwo agakorana n'inshuti ye magara Tesha. DJ Brian avuga ko ibi bizamuha imbaraga zo gukora ibintu bye wenyine, yongeraho ko yizeye ko Miss Muyango nawe aho ari gukorera bigenda neza cyane kandi afite imbaraga ze. Ati na Muyango nibaza ko ahantu ari uretse kuba aba agomba gukora ari kumwe n'umu-DJ, ariko nawe afite imbaraga ze aba agomba gukoresha cyane kugira ngo nk'umu-host ubisigayemo wenyine ashyiremo imbaraga, kandi ndamwifuriza imbaraga gusa. DJ Brian yavuze ko n'iyo yagirana ikibazo na Miss Muyango byaba ari ibyabo ku buryo ntawe ukwiye kubimenya, cyane ko ikibazo cyabo cyakujijwe ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo kuba atagikorana na Miss Muyango, DJ Brian ahamya ko ari icyemezo yafashe kuko yifuzaga gukora ikintu cye akanapima urwego rwe. DJ Brian atangaje ibi mu gihe hashize iminsi mike Miss Muyango nawe yemeje ko atagikorana n'uyu mukobwa, gusa yirinda kuvuga impamvu y'icyo cyemezo ahubwo aryumaho. Wa mugani se natwe reka dusigare tubyibaza, bapfuye iki? Baratandukanye cyangwa ni umwanzuro bafashe? Duhurire muri comment. Ni nuko nanzuye ikiganiro, tugushimira umwanya waduhaye. Nk'ibisanzwe njye nitwa Journaliste Thierry, mukomeze mugire ibihe byiza.